twarezwe mu mahanga hari byinshi tutabashije kumenya by'umuco gakondo w'abasokuru none twararutashye Masamba, waba warigeze mu buzima muri icyo gihe aho hantu wari uri, wari imvungure cyangwa se utaziriye zitakugezeho utazibonye, byatubayeho? Masamba, utabashije koga cyangwa se umaze n'icyumweru nta mazi? Masamba, wambaye ikamambiri cyangwa jangaboti niko twabyitaga, watwikishije umupanga kugira ngo ugire ikindi kintu uhomaho hasi zitarimo amasogisi zigutwika ku zuba? Masamba, inda zabaga zigenda mu mukandara mu rukenyerero? Reka ndekere aha Masamba, reka ndekere aha, byari byinshi. Ndagira rero ngo umbwire uti ibyiringiro byanjye by'uko uyu munsi nzaba nicaye iwanjye mfite umukuru w'igihugu muramutsa hariya mubonamo muhumura nawe kenshi, nsohoka iwanjye ninjira mu modoka yanjye nkagenda mu mujyi wa Kigali, amatara araka ahantu hose, feruje ziri ahantu hose, umutekano ni wose, ntacyo nikoma, ndafungura firigo ngakuramo icyo nkeneye. Masamba, ibyiringiro byawe kiragi byanganaga iki mwana wa mama? Nsubije ahantu kure cyane, kure kure bitarabaho, ariko nagenda mvuye aho hantu nagera ku murindi, nagera ahandi nkareba ukuntu bimeze, aho abantu amazi ntayo batega mu gitondo saa kumi n'umwe akababi ka twa tuzi tubobera akaba ari ibyo banywa, hari ibintu byinshi rimwe nitwerura tukabivuga tuzagera tubivumuzi, kandi ni byiza kugira ngo n'abana bato bajya babimenya. Iyo nibutse rero biriya bihe, first of all no kumenya ko bigitangira tukijya muri iyo spirit, reba kuva muri 90 tubivuga tubiganira, twari tuzi ko Kigali tuzayifata bitinze mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri. Ntabwo bararwanye, twari dufite abayobozi barwanye intambara nyinshi cyane, nyinshi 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 cyane, barwanye za Mozambique, bakora za formation Tanzania, barwana iriya y'Ubugande panda imyaka myinshi cyane, ari naho hanini, ari nayo ikomeye cyane, ari nuko twabivuga twumvaga cyumweru kimwe cyangwa bibiri tuzaba twicaye Kigali tunezerewe cyane. Ariko intambara ubona uyitangira, ariko ntabwo ubuzi igihe izarangira n'ibyo izakora. So urumva icyo gihe cyose umuntu yese avuga ati yampaye ibi bintu koko twishoyemo ni biki. Ariko tukagira rero abantu bakamiritse, niko navuga, muri politiki bakamiritse, mu gisirikare batwicaza hasi bakatubwira bati izo za soft life za comfort zone ibi byose nimubyibagirwe. Ejide ikintu nibutse, nibutse rimwe indangiza kose Karama, ndarwara cyane, ndarwara pendaremo, ndangije banyandikira imiti ndayibona, ndibuka umuganga witwaga Dr. Guido, narinzi arayimpa iyo miti iramfasha, ariko imiti yari ikomeye cyane, yagomba kugira ikintu mu nda, sinashoboraga imvungure na bya bishyimbo uko nawe ubyibuka. Noneho aranyandikira, anyandika mbona kano kapapuro yanditse kanditse ngo special diet. Ndavuga ni yaya special diet, ngiye kubona akanyama k'inkoko, ngiye kubona akanyama, ngiye kubona inkoko, ngiye kubona agafiriti, ngiye kubona mbona banzaniye akantu k'akawunga kari aho katatetse neza
harimo n'ibishyimbo n'umufa wabyo. Ndabaza nti special diet ni iyingiyi? Bati ni iyo. Bati kandi nukomererwa turaguha igikoma cy'agahunga kitagira isukari, kitagira akahunga k'ubu gasigaye kari umweru, akandi nabonaga gasa ukundi, niba karasaga n'iyo shyamba turimo. So nabona rero iyo gato navuga nti wow, mu by'ukuri ntabwo twari tuzi ko tumaze kubona byakomeye, tumaze kubona harimo twumva hari za withdraw, twumva amasasu, twumva bita, twavuze tuti hasigaye aha hantu twahaze iki, twabiziyemo kubera iki. Ariko kugira abantu b'abayobozi, kugira abantu baturema mu mutima, abantu bakamiritse muri politike, mu gisirikare, bari determine, bakatwigisha, twahise tuvuga tuti turagiye. Hanyuma ibyo bya special diet rero uvuga, bamuhaye special diet. Special diet ye rero yari iyi. Twese twajyaga kuguduriya, abatwumva batazi guduriya icyo ari cyo, ni ingunguru. Ni ingunguru twatekeragamo ibigori byacu birimo udushyimbo dukeye. Noneho hari n'igihe wabiryaga bidahiye, urabyibuka na cyane babaga bagiye guteka abagiye guduriya, hari igihe byatangira nko gufinina nosanga arabijabuye, ariko ibyo byaricaga rero. Yego byaricaga, wabiryaga bidahiye wasangaga inda yabyimbye ingana gute. Abantu bakajya kugudira rero yatampeko, urabyibuka yari 1.5 yego cyane tampeko, buri muntu agakombe k'agakombe agakombe ya special diet. Nigeze kuba chief cook. buri muntu yagiraga igihe cye nta kuri muntu yaba atabizi. Yego voilà. Noneho muri ya special diet uko mugenda mubimanura bimanuka bijya hasi, bimwe byabaga byasigaye hasi arya amamininwa. Ndakurahiye wayandikirwaga n'umuganga, uwo mugabo bamuhaga utukombe tubiri twayo maminini wakagenda uzi ko yakize n'imamu y'Imana. Urakoze cyane, uranyibukije. Nabibonye bwa mbere mu Nkotanyi mu ishyamba, aha amaminwa aba umuti umuntu wabyimbye wabaye nabi, bakamuha amaminwa akiruka. Namwe muri diaspora ndabararikira igicaniro TV. Igicaniro TV ni TV yanyu, ni TV yacu, aho muzajya mukurikira amakuru yizewe, amakuru y'umwimerere. Muzakurikira amakuru y'umutekano, mukurikire amakuru y'ububanyi n'amahanga, mukurikire amakuru ya politike, ndetse n'amakuru y'imyidagaduro. Ngewe rero uzabibagezaho nitwa Ruhashya Egide. Abakunzi b'igicaniro TV ndabaramukije, mbahaye ikaze. Ndagira rero ngo mbashimire mwese kuba mudukurikiye, kuba muhise mu gicaniro TV ni iby'agaciro. Ndagira rero ngo mbonereho kuba nabibutsa mugakora subscribe, mugakora like and share, kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi igihe byaba bisohotse noneho muba ba mbere mu kubibona. Ndi kumwe n'icyamamare, ndi kumwe na Masamba Intore. Abantu benshi muramukunda, abantu benshi muramubona, abantu benshi muramuzi, ariko ndakeka ko hariho igipande cy'ubuzima bwa Masamba abantu bazi ariko bakaba bakizi igice. Hariho n'abashobora kuba baba bakizi ariko batakibwiwe nawe. Nge rero nagize amahirwe menshi yo kuba ku gicaniro TV for the first time, bwa mbere nakira Masamba Intore ku gicaniro. Ndagira rero ngo mumfashe tumuhe ikaze. Masamba Intore, ndagira ngo mwakire hano ku gicaniro TV. Urakoze cyane Egide. Nanjye ndishimye, nibwo bwa mbere tugiye kuganira. Ibiganiro ndabikurikira kandi ni ibiganiro bigera kuri benshi, ni ibiganiro byigisha. Hari n'ibiganiro bimwe ugaruka ku mateka ikanyura benshi kandi ukumva bishimishije n'abato batigeze bagira ayo mahirwe. Ibyo nagusabaga yuko uzakomeza iyo gahunda ni ukuri. Urakoze cyane, ndagushimiye cyane Masamba. Masamba rero nshimishijwe no kukubona muri uwo mwambaro, nshimishijwe no kukubona mu mwambaro w'amateka, nshimishijwe no kukubona mu mwambaro
atari ukuvuga ngo wakunze iryo bara ahubwo uwo mwambaro warawuhoranye, uwo mwambaro warawambaye, uwo mwambaro ni ikintu sherisa cyane kuko igihe byari bikomeye uwo mwambaro mwari kumwe. Uyu mwambaro ndawubaha cyane ndetse cyane bikomeye, ni umwambaro nabonye kera, ni umwambaro nabonyemo na parade tukigerageza gukora parade ku murembe, mbona abasirikare bayambaye, umwe afite ishati, undi afite ikoti, undi umwe afite ipantaro, undi afite ikanga, undi afite inkweto, undi adafite n'iki. Ariko uko ibintu byagendaga byegera imbere, nuko n'abanyamuryango nyine bikoragaho kugira ngo batere inkunga urugamba, uyu mwambaro waje kuboneka ugira n'abasirikare bacu barikwiza. Byari ibintu byiza cyane, n'umwambaro nubaha, n'umwambaro nagendanye cyane muri iri hari imbeho nyinshi. Uyu nguyu ureba ndawufite kuva kera, kuva muri Strago, ni sembo rero njya ndawubika. Mfite n'undi muri izi barimo bakora muri iyi minsi, ariko uyu nguyu ndawubaha. Umfunguye indani uratobotse, umeze ute, waciye ahangaha mu mbeho, mu biti. So n'umwambaro nubaha cyane, n'umwambaro w'insinzi, n'umwambaro nicyo ino rero tuwita, sinzi uko muwita ari iwanyu, n'abawambara ndabona nawe wambaye kandi urakubereye. Ino tuyita mukota. Iryo ni izina rya hose. Ntabwo nari nzi ko muri izi. Merci beaucoup. Twebwe rwose ubu ngubu usanga umuntu ari no muri gahunda zo kugira ngo uretse kuwukunda kuwambara, ariko dushaka no kuwuframinga tugashyira muri cadre, ugashyira hariya none ukajya ubwira abana bawe agaciro k'uwo mwenda n'icyo usobanuye. Icyo ni igitekerezo cyiza cyane. Mu minsi ishize habayeho ikintu cya kimeze nka fundraising hano, hanyuma hagira umuvandimwe muri twebwe wari ufite aya mashati abiri. Noneho ndakubwiye ngo twari abantu bagera nko kuri 84. Ashyiraho rero aya mashati avuga ati uwaba akunze iyi shati, ati yari ishati n'ikoti, ati uwaba abikunze rwose njyewe mbishyize ku mapawundi 100, ubwo ngubwo ubidinga menshi, yaba ishati arayitwara, yaba ikoti arayitwara. Wow. Ndakubwiye ngo ishati igomba kuba yaraguze ibirenze 1500 niba nibuka cy'amapawundi. Oh la la. Umwe azakura hafi ebyiri z'amanyarwanda. Ndakurahiye. Noneho n'ikoti naryo rigomba kuba ryarazamutse rikagera nko muri 2. Oh la la. Noneho igitangaje ni uko ibyo bintu byagiye bigura abadamu. Oh no. Yes. Umudamu akaba ati nshyizeho 100, umugabo ati nshyizeho 300, undi ati nshyizeho 500, umudamu ati nshyizeho 400. Barazamuka, abadamu baharaniye rwose bashirwa batwaye ayo makoti n'amashati. Imagine. Oya, ubampera impundu nyinshi cyane n'abantu beza. Ni ikikwereka rero agaciro abanyarwanda duha uyu mwambaro. Mu by'ukuri n'icyo uyu mwambaro wakoze muri icyo gihe ni uko warinze abantu imbeho muri icyo gihe, ni uburyo bwo kwambika abantu igihe abantu batari bafite byinshi. Ngira ngo niko gaciro abantu bahawe uyu mwambaro. Masamba rero ngiye kukwakira mu buryo ngiye kukwakira nk'umuntu, ariko ndakwakira nanone nk'umurevolisiyoneri, nk'umuntu wabaye ku rugamba rwo kubohora igihugu. Hanyuma ariko ntawavuga Masamba ngo noneho ugende utavuze ko umwakira nanone nk'umuhanzi. Masamba rero ikibazo cya mbere ndakikubaza nk'umuntu w'umunyarwanda,
turi mu munyenga masamba turi mu munyenga w'ibyishimo ubu ngubu turi mu munyenga w'ibyishimo kwabonye amatora agenda neza ubwo turabinyuramo kwabonye amatora atarigera abahandi ku isi kuko no muri za Etats-Unis bavuga ngo demokarasi irakomeye n'ahangaha mu bihugu by'abongereza bavuga ngo demokarasi irakomeye rwose masamba incident zibaho habaho utuntu ugasanga hari ibintu byabaye u Rwanda amatora barayateguye ndarangira nyakubahwa perezida wa repubulika ejo bundi yararahiye turabibona twabonye abashyitsi baza twabonye abanyarwanda bitabiriye ku rugero ruteye ubwoba burya nge sinanamenye ko ibyo twabonaga muri stade turebera kuri za televiziyo zacu ngo inyuma ya stade hari hariho na za screen hari abandi bantu batabashije kujyamo ariko barebera hari inyuma ibyo rero ni ikintu cy'igitangaza none abadepite bararahiye na guverinoma igiyeho masamba ibintu nk'ibyo ngibyo tunyuzemo ibi byishimo dufite byo kuba twitoreye ubuyobozi tukaba twitoreye abagiye kuduhagararira mu nteko ishinga amategeko guverinoma yacu ikaba igiye gukora masamba wowe nk'umunyarwanda nk'umuntu urabibona ute urabivuga wiki ya urakoze cyane Jide erega hano dufite na slogan yitwa ngo ubudasa bw'u Rwanda yego ibintu byabaye mu minsi ishize byatumye isi ikanguka uko isi yose yari yarimukiye mu Rwanda yiteze ko hazabaho ibintu by'imyigaragambyo ibintu by'induru ibintu by'amapine ibintu by'iki ariko barumiwe kubona ko amatora yacu ukuntu twayateguye asa nk'umunsi mukuru asa nk'ibirori kubera kwishimira umukandida wacu nyakubahwa perezida wa repubulika twe twari twamwise n'umugeni umugeni tugomba gusohora neza umugeni tugomba kuririmbira umugeni tugomba kumwereka ibyishimo bisozwa bimeze neza cyane ni ibintu rero byatumye abantu bose bibaza ku Rwanda iyo urebye twe twahisemo neza duhitamo demokarasi mu buryo bwacu butubereye ndetse tunayigendana n'umuco wacu wa wundi muzima urimo n'indangagaciro urukundo rero dufitiye iki gihugu tukanakigirira n'umuyobozi wacu twatoye ni ibintu byagaragariye bose kuba rero hagiyeho abadepite n'abaministre bakajyaho ni ya gahunda no guhora turi kuri gahunda guhora turi kuri gahunda guhora tuvuga tuti u Rwanda rwacu tugomba kurwubaka tukarwubaka neza tukarwubaka ku gihe kandi tugakurikiza amategeko ibintu byose biba byapanzwe bigapangwa kare ubona koko ko ari ibintu bifite n'isuku bisukuye kira rero cyari ni ikimenyetso kigaragaza yuko u Rwanda n'abanyarwanda tuzi icyo dushaka tuzi aho dushaka kugana kandi twiteguye kujya imbere no gukomeza kubaka iki gihugu uburyo kitazongera gusubira inyuma na gato mu bihe byashize ahubwo kijya imbere kigakomeza kikaba amata n'ubuki nk'uko yewe n'abanyamahanga banabivuga nicyo nashaka kubwira masamba kwitaba nyakubahwa perezida wa repubulika mu gihe yari agiye kurahira agiye gufata inshingano nk'umukuru w'igihugu ese ubwitabire bw'abanyarwanda bungana kuriya kugeza naho bajya hanze ya stade ariko stili bakaba bibutswe bakabashyiriraho za flat screen kugira ngo baze kureba amascreen manini ese ubwinshi bw'abanyarwanda ese abakuru b'ibihugu baje bangana kuriya ese abashyitsi twageze bangana kuriya ni igisubizo cy'uburyo babona nyakubahwa perezida wa repubulika hanyuma abanyarwanda ni ukwitura nyakubahwa perezida wa repubulika batafite ukundi kuntu bashobora kubimwereka
uretse urukundo bashobora kumwereka cyane cyane iyo yinjiye bakabura uko babigenza bakavuza induru kuriya Masamba abanyarwanda buriya muri message yabo ni iki bashatse kwereka isi bashatse kwerekana yuko bakunze perezida wabo kandi rero uwakugabiye ntabwo wamwima impundu cyangwa ntiwazuyaza na gato kumwereka urwo rukundo urukundo yarubahaye arabagabira tugabira twese twagomba kumwitura ibyiza tukamwitura n'ibyishimo ndetse bikanagaragara buri wese nk'uko wabivuze stade yuzuye ibyarese yuzuye hafi ngira ngo nka saa kumi ubanza yari saa kumi n'imwe deja yari imaze kuzura iranuzura ndetse abantu bajya hanze babashyiraho izo televiziyo nini cyane izo screens cyane kugira ngo ibyo birori batabiburamo igira imyanya yayo hafi ibihumbi ngira ngo bingahe iyo yaruzuye noneho abari hanze nabo ariko wabonaga binjoyinga icyo ni kimwe cya kabiri ngira ngo ni no mu mateka ya Afurika aho umuperezida ajya kurahira hakaza abaperezida bangana kuriya ntaho biraba kandi ni batanu bane batandatu ariko mwarebye abaperezida baje ukuntu bari bangana bakaza bishimye bakaza banezerewe bakaza basanga abanyarwanda babishimiye bamwe barazaga bamanika amaboko ukabona koko nuko nyine abantu bari muri televiziyo bashobora kuvayo bakabasimbukira bakabahobera wabonaga koko ko hari igishirira cyinshi cyane icyo ni ikintu gikomeye cyane abantu bose bagenda bavuga abanyamahanga benshi twagiye duhura batuganiza bati urukundo u Rwanda rufite ukuntu rwitonze ukuntu bakira ni ibintu tutamenyereye urugwiro koko rwari ruhari icyo ni ikintu rero kigaragaza yuko abanyarwanda bagize amahirwe yo kubona mesiya wabo navuga umugobokarugamba perezida wacu ni perezida dukunda ni perezida twubaha ni perezida cyane cyane urubyiruko rufata nka role model kuko irebye ukuntu rumwitabira rumukunda rumuvuga kandi nawe akabana narwo ni inshuti y'urubyiruko cyane ubona koko kuko uru Rwanda rwagize amahirwe kandi ayo mahirwe ntajya njya mbivuga kenshi muri za interview nyinshi aya ni amahirwe atajya aboneka kenshi umuntu nka perezida wa repubulika mu mateka yose ushobora kumubona nyuma y'imyaka ijana umuntu nka we wubaka u Rwanda ukunda u Rwanda ushaka buri munyarwanda wese amahoro ibyo rero abanyarwanda bashatse kubimwereka ngo bamwereke urukundo barazinduka baraza barabyina bararirimba barishima baruzura ndetse bamwe bajya no hanze twari mu byishimo byinshi byinshi cyane udashobora kumva hari n'akandi kantu nashaka kukubwira nk'ubwo muri iyo gahunda nari mfite nari umutoza w'urukerereza nateguye urukerereza agira ngo warubonye ruseruka abana rero muri vestiaire barambwiraga bati coach nturinde kudushyiramo ikintu kijyanye na morale nturinde kudubwira uko tubigenza ubwacu turimo turamureba buri wese amugendanye mu mutima arishimye aturaza kubona ibintu tuza gukora kandi babikora neza ni ukuvuga ko u Rwanda rwose twari mu munezero uteye ubwuzu niba ari wowe rwose watoje urukerereza akaba ari wowe biriya bikorwa twabonye kuriya gususurutsa abanyarwanda iriya kadansi iriya njyana bari bafite Masamba wakoze ikintu gikomeye cyane nawe uri umuntu wo gushimirwa abakurikiye iyi Channel TV ngira ngo mwese mwarabikurikiranye ariko ntabwo mwari muzi icyo kintu maze Masamba tumushimire kuko hariya habayeho ikintu gikomeye uko twakunze akarasisi k'ingabo ni nako twakunze urukerereza none umenye ko wari ubiri inyuma ubwo nawe tuguhe rero amashyukwiye Masamba ubwo tugeze muri icyo cyiciro nk'umuntu w'umuhanzi Masamba urimo urubaka u Rwanda urimo urubaka u Rwanda Masamba
ibihangano byawe byaherekeje urugamba, ibihangano byawe byaherekeje ingabo, ibihangano byawe bizamukanye n'u Rwanda. Ntabwo umuntu ashobora kujya mu gikorwa runaka gihuza abantu mu buryo bw'ibyishimo ngo haburemo igihangano cyawe, kandi cya gihangano gifite amateka, kuko indirimbo zawe ni indirimbo zikomeye, ni indirimbo rwose ubu ngubu zigira uko zihura n'u Rwanda. Aho wajya njyewe ba maromarike cyane hano kuri ku gicaniro TV, kuko iyo nagiye mu guterana haba Liberation Day, haba ikindi gikorwa gihuza abanyarwanda mu myidagaduro, indirimbo zawe ibihangano byawe bicamo. Iyo biciyemo ibyo bintu nkabifata nge ngafirima bisanzwe, mvuga nti dore community y'abanyarwanda irishimye, reka mbifirime hama nzereke abandi banyarwanda bo ku isi byabaye hano mu gihugu cy'Ubwongereza. Iteka YouTube imerera nabi kubera ko nshishijemo igihangano cy'umuntu. Ntabwo uko mbabwira nti nyabona YouTube uyu muntu ni umuvandimwe wanjye, nyabona uyu muvandimwe, uyu muntu tu uyu muntu ni umuvandimwe, ni inshuti, nkabura uko mbigenza. So icyo nshaka kukubwira rero ni uko ibihangano byawe birimo birafasha urubyiruko, birimo birubaka, bizamukanye n'igihugu uko tukibona. Masamba, wowe nk'umuhanzi nyine ugeze kuri urwo rwego, wumva ibihangano byawe birimo bizamukana n'igihugu mu kucyubaka gutyo, ishema ryawe, icyo waharaniye, icyo wakoze kikaba ubungubu urimo ubibona, ni bimwe bajyaga batubwira tukiri ku rugamba bati matunda yiko mbere, ubu nakubwira nti turimo turasarura amasamba. Wowe wumva fierté yawe, wumva umeze ute iyo uhita bati dore Masamba, iyo uhita bati niwe wahimbye indirimbo, kandi indirimbo iyo uhimba Masamba ibihangano byawe ni byiza cyane, turabikunda. Njyewe mbwira feelings zawe, wumva umerewe ute uko ibikuri muri wowe? Urakoze cyane, icyo ni ikibazo cyiza. Feeling ni nyinshi cyane. Ndahera no mu mateka kera, kubera ko mvuka mu muryango w'abahanzi, data yari umuhanzi, sogokuru yari umuhanzi, mvuka mu muryango wantoje ibyo byose, hanyuma nashoboraga kubikoresha aho nari ndi cyangwa se nkajya no hanze kubikomeza no kubihahisha, ariko nahisemo gusanga abandi kugira ngo iyo nganzo n'ubwo butumwa bushobore kugira icyo bumara, kugira ngo urugamba rumere neza. Nicyo gituma nagiye kuva muri 2009 nari namaze gusanga abandi ku rugamba muri ubwo buryo, kandi njyanayo inganzo. Iyo rero ndebye uyu munsi uko bimeze, nasaruye ibintu byinshi cyane. Icya mbere si ukuvuga ngo nasaruye muri matunda iko mbere, nk'uko twabivugaga, icya mbere ni uko icyo nasaruye ni uko nasaruye yuko urubyiruko rw'u Rwanda rurimo rukunda injyana gakondo, rumaze kuba rwinshi, kandi benshi baranciye mu maboko, narigishije, naratoje. Ubu ni umusaruro mwiza cyane, burya nakuze nabayeho n'abandi ntaruwanjye genyine. Iyo ubaye w'abandi kandi ukaba n'uw'igihugu, ni ibintu by'ishema ryinshi cyane. Icyo ni ikintu cy'amatunda. Andi matunda ntabwo mbayeho nabi cyane, nta nubwo hari icyo mbuze muri iki gihugu. Ibyiza byose uko igihugu kigenda kimera, kigenda kiryoha, njyana n'ubwo buryohe. Ibihangano byanjye bigira akamaro, bibinjiza kandi bikanafasha no kugira ngo nshobore gukomeza no guhimba. Ibyo byose ni ibintu nishimira. Ikintu cya mbere nari nshishikarijwe cyari igihugu, cyari ukwitanga, cyari gukora uko ushoboye kose kugira ngo Abanyarwanda twese hamwe tujye muri koze imwe, tubone igihugu,
maze nitubona igihugu twishimire ayo matunda. Yego matunda je twebwe tumaze gukura, ariko icyiza nuko aba bana bato b'urubyiruko bo bazanagira menshi, banatangiye no kugira menshi meza. Mu by'ukuri Egide nakubwira ko ndi mu byishimo byinshi cyane iyo ndeba urubyiruko ukuntu rumeze kandi rumeze neza mu bintu twaharaniye, kandi nabo ubona ko bagikomeje iyo ngendo. Iyo mbonye n'uko u Rwanda rumeze, ndavuga nti Mana ishobora byose, niyo simbyifuza ko biba none, ariko niyo nanagenda none, niyo nanapfa none, nzi ko nta deni mfite, nta deni mfitiye u Rwanda, nta deni mfitiye igihugu cyanjye cyangwa Abanyarwanda. Nakoze ibyo nagomba gukora mu buto bwanjye no mu bukure, ndacyakomeje. Ni ukuri nagenda meze neza, mvuga nti nsanze Nyagasani, kandi nahari naho nakomerezaho kugira ngo ngenda mvuga u Rwanda, kugira ngo u Rwanda uko u Rwanda rwahozeho, uko twarubwiwe rukomeze Rwande no kugera kure cyane. Ndo ndishimye cyane, nicyo nashaka kukubwira. Matunda kabisa twaratangiye kuyasoroma kandi bimeze neza. Ugira amahirwe kuba ariko ntagutiye mu ijambo mu kintu cyawe wavuze cya YouTube cyangwa izo platforms izi, nagira ngo nugira kanya ukaza mu Rwanda tuzareba uko ngukorera inyandiko ku buryo wajye uyiha izo platforms za Spotify cyangwa n'izindi na YouTube, uburyo wajye ukoresha ibihangano byanjye n'iby'Abanyarwanda, cyane cyane nkamwe mu mukora ibiganiro bifitiye akamaro Abanyarwanda, mugomba kuba mufite ubwo burenganzira butuma nta muntu bakoraho. Nzakuha inyandiko nyayo ishobora gutuma ushobora kubaha uburyo batongera kugukoraho. Urakoze. Urakoze cyane Masamba. Ugira amahirwe Masamba, ariko bivuye mu ngufu zawe, bivuye mu guharanira icyo kintu cyo kugira ngo umenyekane, ugire izina rizwi mu Rwanda, babivuga neza bati umuntu ni icyamamare. Ese Masamba, kuba icyamamare urubyiruko rukakugana, urubyiruko rukakubona nk'umuntu w'icyitegererezo, bakumva rimwe na rimwe ahubwo baba wowe, ese wowe ubikoresha ute kugira ngo watractinge urwo rubyiruko rukwegere, noneho urubwire igihugu, urubwire uko rukwiye kubaho, urubwire icyo igihugu kibashakaho muri future yabo, kugira ngo ibyagezweho mu gihugu abo bana urwo rubyiruko ruzabashe kubisigasira, kuko ibintu birubakwa, ibintu turimo turabibona, ariko twe tuzi aho bivuye, kuko Masamba habigihe ndakurahiye, habigihe nibutse u Rwanda muri 94 1994, nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, imbwa zirimo zigenda muri uriya mujyi, inkongoro arizo zituye kiriya gisagara, uriya mujyi wa Kigali. Nkibuka ko mu by'ukuri nta n'ikintu na kimwe, nta kintu cyari gifite valeur, nta kintu, nta tafari rigeretse ku rindi. Masamba ndibuka muri Kigali nta mazi, nta electricite, ndibuka Mana ishobora byose. Ngerageza rero kugira gutya nkabipicaringa nkabizana, narangiza nkareba Kigali y'uyu munsi, nkibuka nkareba nkavuga nti se umwana wavutse rwose akaba afite nk'imyaka 18 uyu munsi, akaba afite imyaka 20, 25, Mana yanjye ibyo bintu byose atarigeze amenya ibyo bintu, ni amahirwe ko umuntu yabimurinze ku gihugu cyabimurinze ntibigaruke. Ariko twe tubizi, iyo turebye abo bana, ubwo nongere ngaruke, ubwo nanjye emosiyo ziba zinjyanye, Masamba ubabwira iki abo bantu, bubaka ute, ubasobanurira ute, ubabwira ibihe byashize, ari kugira ngo barusheho kubaka future yabo, ejo hazaza habo, ariko bagendereye cyane gutekereza ngo hari ibyahise,
hari ibyo turimo ariko gusigasira ibi bintu tubona twumva n'imbaraga zakoreshejwe tuzabigenza gute Masamba ujya uganira n'abo bana ukababwira ukumva bakumva Abana turaganira ni inshuti y'urubyiruko cyane udashobora kubitekereza ntaramara nabo wanjye creatinga ibintu bimeze nk'igitaramo bakaza tugatarama tukageza ndetse mu gitondo ariko nta kindi si ugutarama kubera kuririmba bibamo gucuranga ngerageza nkabaganiriza nkababwira amateka nkabumvisha yuko nanjye nigeze kuba muto nkabo muto bwanjye butari usibye ubuhunzi butari buhungabanye ko najyaga kubukoresha no mu bindi bitari gutabarira u Rwanda cyangwa kurwitangira nkabibaganiriza ukabona ko banteze amatwi nkabegera nabo bakambwira mbega hakabamo challenge nyinshi cyane ko nabo ni urubyiruko rw'iyi generation bakambwira nabo uko babibona ariko ukuntu baba banyumva ukuntu baba banteze amatwi ni ibintu bishimisha cyane Egide nakubwira ko nibo ubwabo bansaba bati tonton Masse dutarame ryari nta kindi babaje kugira ngo mbabwire amateka kandi ayo mateka byanarangira nkayashira no mu ndirimbo bikihuta kugira ngo byumvikane mbabwira u Rwanda rero mbabwira u Rwanda ko uru Rwanda murebe rwiza mukunze mugenda ijoro n'amanywa mu mutekano mwinshi mu byishimo mwatangiye gukora murakorera amafaranga meza mwarize amashuri yarafungutse mufite za bourse uru Rwanda ntabwo rwigeze kubaho nk'uko murubona wanabikomojeho nko muri 94 nanjye ndindi mu bantu binjiye kare aho wabonaga imbwa arizo zidefira umujyi wose nta matara ntaki so uru Rwanda wari warapfuye ni u Rwanda ruzutse uru Rwanda kandi nkabumvisha yuko atari gift atari kado hari abavunyi baruvunikiye barupfiriye uru Rwanda rwubatse ku maraso babyumva rero ukabona abana bose babaye très attentionné barashaka kubyumva tukagendana nabo kandi nkagerageza nkabahalangaje ingana nabo kugira ngo dushobore kuganira nabo bambwire ibyo batekereza ikintu cya mbere rero mu rubyiruko ni ukugerageza kuganira nabo ukababwiza ukuri ukanabaha n'amateka yawe unababwira ko nawe wigeze kuba muto n'ibyo wahuye nabyo unabasaba yuko aho byageze aho u Rwanda ruri bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo barusigasire hehe no kuzongera kugaruka mu bihe bibi twaciyemo ibyo rero iyo mbaganiriza baba bahanzi n'abandi n'ibyo muhimba n'ibyo mugira byose mubikore mu nyungu z'u Rwanda mubikore mwifuza yuko u Rwanda rutera imbere rutazongera gusubira mu maga twaciyemo ibyo rero barabyumva bakabyumva bakankunda bakanjye bakankurikira ni igitaramo ngiye gukora cya 3340 nibo bonyine baje bambwira ukuntu bagomba kubigenza mbabwira amateka banahimba na titre yabyo ku buryo ubungubu nizeye ko nzisanga nka 80% y'urubyiruko kubera ko turi kumwe nabo cyane urubyiruko rero rwiteguye gukora iyo bwabaga nubwo ruri mu buryohe ruri mu byishimo ariko ruravuga ruti nta gusamara nta kurangara kuko umwanzi ahora arerekeje yuko urangara gato akaguca mu byawe n'iby'abarundi bavuga ngo akaguca mu ryahumye akaba yagusubiza inyuma rero bo ntibarangaye niyo bishimye baravuga bati hajya abakurambere batubwiye iki basigaye batwita abakurambere twe twita abakurambere batubyaye ariko nabo basigaye batwita abakurambere na gaterme bazanye k'abajene nkunda ariko nakubwira ko langage yanjye n'abajene imeze neza kandi mbabwiza ukuri nkababwira amateka nkajya mu buryohe bwabo nkataramana nabo nkamenya amaterme yabo ariko nkababwira ni mumenye muti iki gihugu ntabwo ari gift iki gihugu cyavuye kure kirimo icyo cyubakiye hejuru y'amaraso y'abantu benshi bakitangiye
kigira abavunyi, kigira umugaba wayoboye urugamba, akayobora u Rwanda, karukundisha, kanga ko abantu bihorera. Ibyo ntibizaba, ntimuzapime no kubitekereza, muzubake mujye hamwe, mukundane, maze u Rwanda mukomeze kugeza ahantu hakomeye cyane. Akanyuma ni uko njya mbabwira, mu mateka y'u Rwanda kuva na kera ntaho ntabwo higeze habaho amahoro agera ku myaka 30. Icyo gituma twishimira imyaka 30 tukayikomeraho cyane. Buri myaka 30 muri za generation zagiye zibaho habaga hari intambara, hari imvururu kuva ku bwami bwose. Waburaga imvururu zavuye naha, zavuye naha, tewe umwami yohereje abantu yagenza ate, habaga. Ariko kubona imyaka 30 dushimitse, tumeze neza, duhagaze neza, tuyo neza, turi kumwe n'indongozi, igihugu kirinzwe, ari amahoro masa, ni ibintu mbabwira nti nimwishime, munezerwe, muzageze he. Ariko mwibuke, mwibuke mutazasamara, iki gihugu bakakihindura ukundi, kuko twe turabyina tuvamo, ariko turashaka kugira ngo mukomere ku migabo n'imigambi y'ababanjirije. Kuri za Repubulika ho ntago byagombaga kurindira iyo myaka kuri za Repubulika. Repubulika ebyiri zo nta myaka itanu yashiraga abantu badapfuye, nta nubwo ari imvururu, oya, byari ukwica. Imyaka itanu bicaga abantu, imyaka itanu bicaga abantu. Kuri Repubulika ho habaye ibitangaza, ni ibintu abo bana urubyiruko rukwiye kumenya. Ni amahoro imyaka 30 ishize, ni ubwa mbere bibaye mu mateka. Icyo ni ikintu cyo guha agaciro cyane. Hariho ikintu wavuze gikomeye, wanyuze mu maboko meza, wanyuze mu maboko y'abahanzi, wanyuze mu maboko yaguhaye, yagukoze, ukuri ubikesha abo bakurambere. Ngira ngo wanyuze mu maboko nabo banyuze mu yandi, hari mu Ndende, hari Kayitsinga, hari Sentore, Masamba. Wowe ubungubu ninde cyangwa se bangana iki abazavuga bati twaciye mu maboko ya Masamba Intore? Nk'umuhanzi urubyiruko rufata nk'icyitegererezo, uri mu bavuga rikijyana ubungubu mu gihugu cy'u Rwanda, kuko icyo wavuga ubungubu Masamba bwacya cyageze ikantarange, ndagira ngo nkubaze uyu munsi abazavuga bati njyewe mpagaze ahangaha ariko naciye mu maboko meza, naciye mu maboko ya Masamba Intore, bangana iki Masamba? Abaciye mu maboko yanjye ni benshi cyane. Ijide, icya mbere ni uko no ku rugamba abayobozi bacu bampisemo ko mba umutoza w'itorero ry'indahemuka. Ntoza ibyo nanjye natojwe, turakora, dukora neza, turamobiliza, turarekwita, dukora na za fundraising. Abo ngabo ntibazabyibagirwa. Natoje amarebe n'imena muri za 1998, mpasanga abana bato batavuga ikinyarwanda, batakiyumva, nawe havuyemo ya ndirimbo wumva ngo twarezwe mu mahanga, hari byinshi tutabashije kumenya by'umuco gakondo w'abasokuru, none twararutashye. Nabibonye mbona ukuntu ndimo nigisha kubyina, kuririmba umuco wacu, nkagerageza kubihindura mu Gifaransa, nkagerageza gushaka amaterme yajyamo kugira ngo bashobore kubyumva, bimpa na inspiration kugira ngo niyo ndirimbo nshobore kuyikora ndi kumwe n'abo bajene. Abo ngabo rero bose bazabyibuka. Hanyuma noneho ukagenda no mu matorero amwe amwe nagiye ntuza, yaba Ubugande, Amaraba, yaba Indamutsa. Amaraba yari itorero ry'abakobwa, Indamutsa ni benshi. Noneho ukaza mu itorero ry'igihugu, Urukerereza, Ntoza. Abo bose ni abantu ngira ngo badashobora kwibagirwa akamaro nabagiriye, kubera ko
mberekera neza uko ibintu bimeze. Noneho wajya mu ndirimbo njya guhimba gakondo nkanayijyana kuri Mille Collines, nafashe abo bana mbona bagiye gutana, bagiye gutana, bagiye kwirukira mu bya mu byo hanze muri za hip hop cyangwa muri R&B mu bindi nkavuga nti ibyo mubimenye murangana nabyo, ariko ntimwibagirwe identity yanyu, music identity irakenewe cyane. Nibwo mfashe ba Jire, ba Ruti, ba Teta, ba Lionel, ungira ngo wabonye uriya wahimbye indirimbo yitwa Uwangabiye, ndetse aranaza no muri campaign avuye mu Birigi, tavuze ba Jire, tavuze ba Ruti, ngira ngo maze kubabona, tavuze ba Teta ukuntu barimo bekisera muri Burayi, abana benshi bagira iyo reconnaissance nkabikunda, kubera ko banaza no kunsura, niyo bavuye Burayi baraza tugataramana, bakanzanira za gift ukabona ko banyishimiye. Ndi umuntu ufite amahirwe menshi menshi udashobora kumva, kubera ko nzi ko Imana umuhamagaro yampaye atari uwanjye kwimenya no kwikunda, ari uwo guha, ari uw'abandi, ari uw'u Rwanda, cyane cyane urubyiruko. Na data yigeze kubimbwira ati uri uwanjye, uri umuhungu wanjye, nibyariye atari ko ibyo ngutoze, ibyo nkwigisha si ibyawe, si n'iby'umuryango wawe, ni iby'u Rwanda, ugomba kubiha u Rwanda kuko ni umurage. Icyo ni ikintu nishimira cyane. Urakoze Nsamba. Icyo kintu umubyeyi wawe yaguhaye, icyo yakubwiye, ni ikintu gikomeye cyane, ni ikintu gikomeye cyane. Buri muntu wese ubyumvishe abizirikane, buri muntu wese azirikane ko aramutse agize icyazi ntakiharire, ntakigumane ngo agikoreshe kuri we no ku muryango we gusa, ahubwo akagiha igihugu. Mwibaze igihugu cyacu cyaba kimeze, buri wese aha igihugu, ibintu byaba bikomeye cyane. Masamba, turimo turajya ku musozo w'iki kiganiro, ariko ndagira ngo nkubaze ibibazo bibiri bya nyuma. Kimwe kiragira kiti, nyuma y'imyaka nk'itatu igihe abantu bari bari mu mashyamba, ugerageze ibitekerezo byawe, brain yawe uyitwara aho ngaho muri icyo gihe aho wari uri, noneho ugerageze gutekereza uti ese ibyiringiro byanjye kiriya gihe nari mfite by'uko uyu munsi nshobora kuzaba nicaye muri salo yahitwa iwanjye, hejuru yanjye hari ifoto ndamutsa umukuru w'igihugu wayoboye urugamba rwo kubohora igihugu. Masamba, waba warigeze mu buzima muri icyo gihe aho hantu wari uri, wari imvungure cyangwa se utaziriye zitakugezeho, utazibonye byatubayeho? Masamba, utabashije koga cyangwa se umaze n'icyumweru nta mazi? Masamba, wambaye ikama mbiri cyangwa jangaboti niko twabyitaga, watwikishije umupanga kugira ngo ugire ikindi kintu uhomaho hasi zitarimo amasogisi zigutwika ku zuba? Masamba, inda zabaga zigenda mu mukandara mu rukenyerero? Reka ndekera aha Masamba, reka ndekera aha, byari byinshi. Ndagira rero ngo umbwire uti ibyiringiro byanjye by'uko uyu munsi nzaba nicaye iwanjye mfite umukuru w'igihugu muramutsa hariya mubonamo mumuhumura nawe kenshi, nsohoka iwanjye ninjira mu modoka yanjye nkagenda mu mujyi wa Kigali, amatara araka ahantu hose, feruje ziri ahantu hose, umutekano ni wose, ntacyo nikoma,
ndafungura firigo ngakuramo icyo nkeneye masamba ibyiringiro byawe kiragi byanganaga iki mwana wa mama nsubije ahantu kure cyane kure kure bitarabaho kubera ko mbese mu byo nakoraga byose arimo ku murindi no ku rubaya no kujya hose za cyumba za kivuye hose narahagendaga bo nkaza kugira nuko njya no hanze kubera ko abayobozi cyama cyacu cyari cyaranshize cyampaye inshingano zindi zijyanye na fundraising iyi nganzo wumva yakoze akazi kanini cyane ndi kumwe n'abandi bakamariza indahemuka n'abandi benshi cyane ariko nagenda mvuye aho hantu nagera ku murindi nagera ahandi nkareba ukuntu bimeze aho abantu amazi ntayo batega mu gitondo saa kumi n'umwe akababi katwa tuzi tubobera akaba ari ibyo banywa hari ibintu byinshi rimwe nitwerura tukabivuga tuzagera tubivumuzi kandi ni byiza kugira ngo n'abana bato bajya babimenya iyo nibutse rero biriya bihe first of all no kumenya ko bigitangira tukijya muri iyo spirit reba kuva muri 90 tubivuga tubiganira twari tuzi ko Kigali tuzayifata bitinze mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri ntabwo bararwanye twari dufite abayobozi barwanye intambara nyinshi cyane nyinshi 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 cyane barwanye za Mozambique bakora za formation Tanzania barwana iriya y'Ubugande panda imyaka myinshi cyane ari naho hanini ari nayo ikomeye cyane ari nuko twabivuga twumvaga cyumweru kimwe cyangwa bibiri tuzaba twicaye Kigali tunezerewe cyane ariko intambara ubona uyitangira ariko ntabwo ubuzi igihe izarangira n'ibyo izakora so urumva icyo gihe cyose umuntu yese avuga ati yampaye ibi bintu koko twishoyemo ni biki ariko tukagira rero abantu bakamiritse niko navuga muri politiki bakamiritse mu gisirikare batwicaza hasi bakatubwira bati izo za soft life za comfort zone ibi byose ni mu byibagirwa banabona yuko utari muzi bagagukubita muri kose kwanza ukabanza ukaviringita ukabanza ukacubuka ukabanza uka noneho ukavuga uti yampaye nka bya bintu koko biri serious iyo rero nibutse ibyo bihe umuntu yose yabicagamo nahoze nganira n'abantu ejo banyakiriye muri anniversaire ndakavuga vuba vuba mbona za gato mbona za kamatara z'ibiki n'ibiki ejo ikintu nayibutse nibutse rimwe indangiza kose karama ndarwara cyane ndarwara pendaremo ndangije banyandikira imiti ndayibona ndibuka umuganga witwaga Dr. Guido narinzi arayimpa iyo miti iramfasha ariko imiti yari ikomeye cyane yagomba kugira ikintu mu nda sinashoboraga imvungure na bya bishyimbo uko nawe ubyibuka noneho aranyandikira anyandika mbona kano kapapuro yanditse kanditse ngo special diet ndavuga ni yaya special diet ngiye kubona akanyama k'inkoko ngiye kubona akanyama ngiye kubona inkoko ngiye kubona agafiriti ngiye kubona mbona banzaniye akantu k'akawunga kari aho katatetse neza harimo n'ibishyimbo n'umufa wabyo ndabaza ni special diet ni iyi ngiyi bati ni iyo patika ni ukumererwa turaguha igikoma cy'agahunga kitagira isukari akahunga k'ubu gasigaye kari umweru akandi nabonaga gasukundi niba karasaga n'iyo shyamba turimo so nabona rero iyo gato navuga ni wow
mu by'ukuri ntabwo twari tuzi ko tumaze kubona byakomeye tumaze kubona harimo twumva hari za withdraw twumva amasasu twumva bita twavuze tuti hasigaye aha hantu twahaze iki twabiziyemo kubera iki ariko kugira abantu b'abayobozi kugira abantu baturema mu mutima abantu bakamiritse muri politike mu gisirikare bari determine bakatwigisha twahise tuvuga tuti turagiye nkanjye rero umuhanzi ho harimo no kuvuga ati ariko se ubundi ndahangaha mu ishyamba ndari ku murindi ndi rubaya ndiye ubundi ibi nkora ko n'ubundi byazana amafaranga nagiye kubikorera mu Bubiligi nkabikorera mu Swiss cyangwa nkabikorera n'ahandi ayo mafaranga akajya ataha uburyo niyo proposition naje kubibabwira bababwira ati no wowe uri kadafu ahangaha ni ugomba kuba uzajya ugenda ariko tuguhaye order so urumva rero ibyo byose ukabijyamo ukabyira iki ukaba uyu munsi uri muri uru Rwanda wavuze rwaka rumeze neza ruri mu buryohe ruri mu mata n'ubuki ukareba ukuntu abantu bakwakira bakuzimanira bakwishimiye baguha n'ibintu utigeze nyabusa no gutekereza ko byabaho uravuga uti akazi karakozwe kandi akazi kagejeje uru Rwanda uko tubona nako gushimirwa nako kwishimira ubuyobozi bwacu nako kwishimira bitanze bose bakapfa bakamera nabi bakagira iki hari ibintu baryaga hari ibintu babagaho hari amazi yo mu myobo utareba washiraga mu kantu kakenda ukayungurura utuje akabura utunywa ukareba ugahura n'umuntu arabonjya mbura nabo bamwe n'abajenerali abandi n'abakoloneli abandi n'abasirikare bakuru abandi n'abazi nkabaza ati se ubundi ujya kwa muganga kangahe ko nibuka ibintu waryaga nibuka ibintu wabagamo uri muzima ngiye ubuzima twabagamo sinzi Imana yari yaturindaga ukuntu umuntu yabagaho ukamva umuntu arakubwiye ati ndi muzima ndi mutaraga cyane nta kibazo icyo wenda naba mfite ni fragment iri ku ivi ni isasu ryo mu mugongo ibyo rero ni amateka urubyiruko rw'ubu rudashobora kwibagirwa ubu buryohe ntabwo bwavuye ku busa bwavuye ku maraso bwavuye kwitanga bwavuye mu rupfu tugomba nanone gufata umwanya tukishima tukanezerwa pe bigera bitari 80% bigera ku ijana ku ijana ariko tukibuka aho u Rwanda rwari ruri ibyo tukabigendana nabyo bizatuma biturinda bidufasha kurwubaka neza ndetse bikanadufasha no kururinda kugira ngo rutazagira na rimwe rusubira aho rwari ruri mu maga no mu mbabaro no mu gahinda no mu byago nkabiri ibyo rero ni ibintu nakubwira ko iyo hageze kwishima turishima ariko tugeraho tukavuga tuti tuti akantu kahita kaza utarinze no gushakisha akora iyo kaje ku rubyiruko rutabibayemo utigeze n'abantu muragana ukaganiza nyuma ukabakubitamo ako kantu ukabikubita su forme yako y'indirimbo y'iki ukabona abana baraje baranezerewe amarira akaza ariko ya marira y'ibyishimo yo kubona u Rwanda rwiza ariko no kubona bakuru babo n'abakurambere kubumva bikabashimisha ibyo nanjye numva mfite icyizere cy'uko uru Rwanda ruzabaho kandi rukabaho neza imyaka magana na magana iyo special diet turayivuze ndayibuka hariho ubu ugomba kuba ufite n'iyawe je wageze ko ntawutararwaye hariho uwo twabanaga mu Nyata nge kuko ntago nabibonaga kuko twabanaga nabibonaga umuntu nabonaga buri munsi ikintu ubona buri munsi ntago urealiza ko hari ikiri guhinduka ariko sinzi ukuntu bagize gutya bamukubita ijisho baravuga bati ariko hariho ikintu kitari normal yari asigaye abonerana ubona abonerana umubiri umeze nk'umuntu ubona yabonerana ariko ubona akadakara agiye imbere ukuntu noneho ukabona amaguru n'amavi nibyo byabaye binini
namenye hano mu nkokora noneho abantu baza kuvuga ati ariko uyu muntu hari ibintu arwaye ni iki ndabyibuka ajya kureba umuganga hanyuma ibyo bya special diet rero uvuga bamuhaye special diet special diet ye rero yari iyi twese twajyaga kuguduriya abatwumva batazi guduriye icyo ari cyo ni ingunguru ni ingunguru twatekeragamo ibigori byacu birimo udushyimbo dukeye noneho ari n'igihe wabiryaga bidahiye urabyibuka na cyane babaga bagiye guteka abagiye guduriya hari igihe byatangiraga byatangira nko gufinina usanga arabijabuye ariko ibyo byaricaga rero yego byaricaga ibyo wabiryaga bidahiye wasangaga inda yabyimbye ingana gutya abantu bakajya kugudura rero yatampeko urabyibuka yari 1.5 yego cyane tampeko buri muntu agakombe k'agakombe agakombe ya special diet nigeze kuba chief cook buri muntu yagiraga igihe cye nta muntu yaba atabizi yego voila noneho muri ya special diet uko mugenda mubimanura bimanuka bijya hasi bimwe byabaga byasigaye hasi arya amamininwa ndakurahiye wayandikirwaga n'umuganga sibyo yego wayandikirwaga n'umuganga ndibuka ko ayo mamininwa yo hasi uwo mugabo bamuhaga utukombe tubiri tw'ayo mamininwa akagenda uzi ko yakize n'impamvu y'imana urakoze cyane uranyibukije nabonye nabibonye bwa mbere mu nkotanyi mu ishyamba ahamama iminwa aba umuti umuntu wabyimbye wabaye nabi bakamuhamama iminwa akiruka neza cyane ariko kandi wowe washaka no kuyanywa nyine cyangwa kuyakoraho kandi atari special diet nyine ukaba wabihanirwa nyine bati urimo uranywa urabizira kubera ko ni umuti bagomba kuyanywa ni umuti ni iby'abarwayi uri mu kigero cyitwa kubeba duniya gutwara isi ibyo birabivuze ndabyibuka rwose uwo muntu yarakize mu kintu rwose kitageze ku byumweru bibiri anywa ayo maminwa rwose regire ariko nawe yishimye nyine yavuga ati narinjiye gufata special diet yawe yampaye nkayo umuntu arazanzamutse akabaraga karaje imana yaraturinze uza bijya bikubaho ngo uteke wenda iburayi simbizi byibuze nka rimwe mu cyumweru cyangwa mu kwezi uteke imvungure n'ibishyimbo iby'ubu birasa neza bimeze neza ukoze arabironga akabikora neza ariko njyewe ntabwo bishobora kumara ibyumweru bibiri ntafashe iyo rasiyo ngo numve ko nasubiye hahandi nkafata imvungure umukozi wawe nkavuga nti ntekera imvungure uteke n'ibishyimbo unabizane ndagenda nkurikirana uko bigenda bimera n'ayo mamimi n'utwo tuzi twaho turi aho ngaho nkatunywa ariko mba mfite ubwoba mvuga nti buracyajya mu bitabo ntaho njya nimbikubwira hano ntago mebi na bishobora kukurumva guteka inkono zingahe bakagira ibyo batekera uwo musirikare cyangwa uwo muntu wifitiye ibyo ashaka kwibuka uri kumwe na famiye abana n'umugore n'iki hano byaba biri mu kigo gatoya byaba biri bugo ariko ndakumenyesha ko aho i Kigali kuko ngira amahirwe ndaza kenshi yego de hari resitora ibiteka oya no aho haba resitora ni ingaruka nzaba niyo randevu ya mbere tubonana tuzajya muri resitora oya tujya duhamagara imvungure ikabamo ni tujya duhamagara nakubwira ko tujya duhamagarana tukaba bane batanu noneho tukajya muri iyo resitora tukagenda tukarya nta n'ubwo ari ukuvuga ngo urababwira ngo babiteke oya birahabora yego kuwa gatandatu rwose bateka reka nkubwire iyo resitora iteye ubwoba bateka uribuka ibyo twitaga plane plane yari zitarimo ibishyimbo bagateka n'impungure zirimo ibishyimbo rwose ibyo bintu turagenda tukabirya tukishima tukaganira tukagira gute niba nzayikwereka nzayigutwaramo wabonye ukuntu birema
nano njye mbikora iyo nabifashe nirwa meze neza ntabwo nzatekereza bya bindi by'abasirimo ngo hari ka salade hari soupe ntanzara iyo wariye biriye birya byonyine kandi biragufata rwose umunsi muzima bigufata bikaku no rero ariko iyo restaurant nuza vraiment uzanjyane yo nzaba umukliyent potentiel uzanjyanayo cyane cyane urubyiruko rwanjye rusura nzajya ndujyanayo fata umunsi rugende dutarameyo twarimbere za kitamaduni ni restaurant izwi uzasanga usanzwe uyize ahubwo wenda utari uzi ko babikora ni restaurant izwi ariko ntabwo wari uzi ko babikora kuwa gatandatu saa sita iyo ndaho rwose njya kurya impumuro oya ntabwo uzansiga this time ikibazo rero cyanyuma tujya ku musozo Masamba ndagira ngo nkubaze niba abana twavuze abaguciye mu ntoki ariko ndagira ngo nkubaze abagukomokaho wowe niba hariho abo waba genetiquement warahaye impano yo gukunda umuco nyarwanda gukunda ikinyarwanda gukunda histoire y'u Rwanda gukunda imbyino ibihangano kuko ntabwo abantu wenda babizi cyane ntabwo uri umuntu uririmba gusa ahubwo inanga urayizi ibintu by'imiduri inanga makembe burya hari ibintu byinshi cyane byagiye bibaho muri gakondo z'u Rwanda ese abana wowe wibyariye Masamba baba bakuze bakunda umuco nyarwanda abana banjye barawukunda umuco nyarwanda cyane kubera ko bakuze banyumva ariko nyine nk'ibya benshi babaye hanze cyane ni ukuvuga hanze babaye Canada mu Bubiligi barahari mu Bubiligi ari babiri muri Canada already bari babiri biga ariko icyo nakubwira Imana yaransubije Imana nsenga nubaha umukobwa wanjye w'imfura ni umuhanzi mwiza cyane uririmba ibintu ashobora kumva usibye kuba yarumvise se akumva ari na domaine atashobora kujyamo kubera gutika b'i Burayi ariko araririmba ukanyurwa afite ijwi ryiza cyane hakaba n'undi umukurikira umukobwa nawe uririmba ariko wari muri gospel cyane ariko bitari ibintu ubona ko bizaba kariyeri ni ibintu aririmba mu kiliziya kubera ko abikunda kubera ko asenga cyane aha hakaza rero abahungu banjye umwe ni umubasketeri ukomeye cyane muri Canada ni umuhanga cyane amatimu ya hano ahora munsaba ariko abana b'ubu muraganira mukajya inama iyo tuganira arambwira ati papa umwaka utaha nzaza uzanshakire timu ubu amatimu ya hano muri Kigali naberetse amavideo mbere ku kuntu ari umuhanga ubu bose baramushaka ariko uyu mwaka yari yambwiye ko hari amasomo yashakira ngo arangize ndamubwira ngo abaretse gato ari umwaka utaha nzaza hari amatimu akimurambagiza we rero akina basket yavuze ati mushiki wanjye bashiki banjye nzajya mbaherekeza njye gusenga bakora amaspectacle kubera ko babikunda atari ku papa ntabwo nzabijyamo ndakurahiye ye nzakina basket akaba rero akanyuma akakina basket na football atakibirimo ubona abo bahungu babikunze cyane barimo umva ko kubona ko babyishimiye cyane ariko batabifite nk'impano ibyo rero ntibyantangaza cyane papa mu bana yabyaye bagera ku munani usibye jyewe na mukuru wanjye uhamiriza neza akaba ari n'umukoci w'itorero ryitwa ibihame hakabamo na mushiki wanjye wabaye umurokore kandi akaririmba mu kiliziya abandi koko bamwe n'abacuruzi abandi bari mu zindi domaine
so no muri famiye yanjye nagize abatarakurikije muze sentore so n'umubanjye rero babiri ndababonamo ariko umwe we niwe pe urumva ko arimo neza cyane abandi simba byiga simba hatiriza igikuru ni uko babikunda kandi babishaka nuko bigaragara ko umuhamagaro wabo atari uwo nguwo wase ubabyara Masamba rero ndagira ngo ushimire cyane, ndagira ngo ushimire burya urakoze nzi ko cyane cyane mu minsi ya za weekend haba hariho byinshi cyane abahanzi muba mugomba gukora, mugomba gutegura, mugomba kwigisha cyangwa se namwe bibareba. Kuba rero umpaye umwanya ungana gutya Masamba, ndagira ngo ushimire cyane, mfashe rwose n'abantu badukurikiye mudufashe dushimire Masamba, uduhaye ikiganiro cyiza kandi gifashe mu by'ukuri ubuzima bwe, giciye muri byinshi. None rero Masamba, iteka iyo unganiye n'umuntu tukaganira neza, iteka musaba ko igihe nazongera kumusaba ikiganiro, kuko of course abantu bazagikunda, bajye bakunyishyuza. None nagira ngo musabe nti ese igihe nakongera gutakamba, ntinyabwo nongere mbone n'iminota, Masamba nzakubona. nukuri uzambona wabonye ko nakwemereye yuko utazongera kugira ikibazo nk'izo za YouTube na za ndeyande na byose nzabikora nagira ngo turasoza mvuge no ko mfite n'igitaramo ku itariki 31 z'ukwa munani igitaramo twise 30 40 igitaramo nshizeho umutima mwinshi cyane kirimo amateka yanjye 40 imyaka 40 y'ubuhanzi y'ubutore na wabyumvise ibyo twabanyemo na mbere mu buhunzi na n'ubu mu gihugu cyiza no gutanga noneho inkoni ku rubyiruko kugira ngo bakomeze uwo murage ni ku itariki 31 muri arena twakijyanye ahantu hanini kugira ngo bose bazaze igihe cyose rero uzajya usaba ikiganiro yewe ndi tayari eba ni nko bizaba ari nko koroso wabyukaga urakoze cyane Jide Mwese rero abari badukurikiye, mwese abari bakurikiye igicaniro TV, mumfashe dushimire Masamba. Hanyuma aho muherereye mwese, ndagira ngo mbifurize ibihe byiza, mugubwe neza. Urakoze Masamba. akazi.